Wakoze iki? Nese mukubita isuka. Wayikubise he? Mu mutwe. Hanyuma umwana Nawe nuko. nawe wakubise mu mutwe. Twagiye tubivuga kenshi ko turi mu minsi ya nyuma, ariko bamwe bakabyita ngo ni amagambo, abandi ngo ni amakabyo ya Bibiliya y'abakoroni, ariko iri ni ishyano. Aha ni mu karere k'i Rwamagana, mu kagari ka Bujyujyu, umurenge wa Muyumbu, aho umugabo yifatiye umugore akamukubita isuka mu mutwe, agafata n'umwana we nawe akamukubita isuka mu mutwe, bose akabica, yamara kubica akabata mu ishyamba. Nk'uko muri kubyiyumvira mu magambo y'abivuga ngo namukubise isuka, abivuga rwose ubona nta gihunga ntabwo bafite, ariko nta kindi bishatse kuvuga yuko ari iminsi ya nyuma. Bibiliya iravuga ngo mu minsi ya nyuma umubyeyi azica umwana we, umugore yica umugabo, n'umugabo yica umugore. Byagiye bivugwa kenshi tukagira ngo ni amateka cyangwa ni imvaho cyangwa ni amakuru y'ibyabaye ku bandi, ariko tuzi ko twe bitazatubaho, ariko ibyari amagambo birangiye bibaye impamo. Ibintu bikomeje gufata indi ntera kuko tubonye abantu benshi bagiye bicwa muri ubu buryo. Ejo bundi mu karere ka Kirehe, mu murenge wa Kigarama ahitwa Nyamirambo, hari aho byabaye. Umugabo we aramubaga amukuramo ingoto ayishyira mu mudugudu, amubwira ngo dore reba umugore wanjye ndamwishe, ndagira ngo njyane ku murenge. Ariko umudugudu agira ubwoba bwo kugendana n'uwo mukozi w'ibibi. Ndashaka kubabwira ngo tube maso dusenge, kubera ko iminsi turimo ari iya nyuma. Imana ibarinde kandi bashyigikire. Ni mwene Sobabwe Theogene. Reka dukomeze dukurikirane iyi nkuru nk'uko uyu munyamakuru wa TV1 yakomeje kubidukurikiranira. Murakoze cyane. Wakoze iki? Nese mukubita isuka. Wayikubise he? Mu mutwe. Hanyuma umwana Nawe nuko. nawe wakubise mu mutwe. Urangije kuba kubita isuka mu mutwe, wakoze iki? Nicaye aho ngaho. Wabashyize he? Imibiri yabo wayishyize he? Nayigomye iruhande nkago nahavuye. Ubushinjacyaha bwamusabiye ko yahabwa igihano cya burundu kitagabanyije, kubera ko ngo uyu mugambi yawucuze ndetse agacura umugambi wo kwica abantu babiri ku bushake, nubwo impamvu atanga ubushinjacyaha buvuga ko nta mpamvu n'imwe ishobora kubaho ituma umuntu yakica undi. Umugore wemeye kuva iwabo akaza gufatanya nawe kubaka urugo, kubaka umuryango. Umugore wamufashije mu nshingano zose, akamusasira, akamusegura, agatinyuka, akamuvutsa ubuzima. Biteye agahinda. Karamage Yohani Claude afunguwe burundu. Era isomo abanyamuyumbu, abanyarwamagana, ab'intara y'Iburasirazuba n'ab'igihugu cyacu cy'u Rwanda ko kizira kikaziririzwa kwica, kuvutsa umuntu. Ariko kuvutsa ubuzima umwana wabyaye n'umugore washatse biragatsindwa. Karamage Jean Claude ntiyahakanye icyaha aregwa, ahubwo yaboneyeho gusaba imbabazi umuryango nyarwanda. Gusa asaba urukiko ko rubirebanye ubushishozi rwamudorera, kuko ngo yabitewe n'umujinya ndetse n'uburakari yaterwaga no kuba ngo uwo mwana muto witwa Niyogisubizo Delphine, umugore yari yaramubyaranye n'undi mugabo, kabone n'ubwo bari barabyaranye undi mwana mukuru. Uravuga iki ku gihano ubushinjacyaha bugusabiye? Ndambanza gusaba imbabazi umuryango nyarwanda. Narakosheje, umujinya wanteye ibyo ntagombaga gukora. Urukiko kandi rwisumbuye rwa Ngoma kuri uyu wa kabiri nabwo rwaburanishaga urubanza ruregwamo Nyirahabiyaremye Agnes ndetse na Mugenzi Joseph. Abangaba bakekwaho
kugira uruhare mu rupfu rw'umusaza witwa Habufitiye Jean Pierre. N'icyaha cyabaye tariki 31 ukwezi kwa mbere umwaka 2026 bibera mu mudugudu wa Gishakani muri aka kagari ka Bujyujyu by'umwariko muri uyu murenge wa Muyumbu. Mwiburana Nyirahabiyaremye Agnes aburana yemera icyaha ndetse agasaba imbabazi, ariko akavuga ko ngo yagitewe n'ubusinzi ndetse ngo nuko yari yanyoye inzoga, agavuga ko ngo atari yabigambiriye. Bamwe tubana yampaga akazi nkajya gukorayo akampemba ngataha nta kindi. Shingiye kuko najyaga mu kabari kunywa nkataha nkerewe. Gusa uko urukiko rwamubazaga uburyo yateye icyuma ndetse akaza kwemera ko ngo icyuma bicishije uyu musaza Yohani Petero bakiguza amafaranga 500 ndetse abigiriwemo inama n'uyu musaza mugenzi Joseph bakagura iki cyuma bakagigura amafaranga 500. Nibwo twahise dusubira inyuma duca mu yindi nzira ruguru turajyana. Nibwo twari turi mu muhanda duhura n'umusaza witwa Munyengabe aducaho. Twari turi kubivuga dutambika. Nibwo twahise duhindura inzira duca ruguru mu muhanda wa leta. Aribwo turi kubiganiraho. Nibwo yambwiraga ati nutaha se buriya ntibiraba ikibazo. Nibwo nambwiraga nti ikibazo ntago cyabura. Nibwo rero yamperekezaga angeza haruguru y'urugo. Nibwo twaguze icyuma kwa ahantu bita kwa Murokore, icyuma cya 500. Icyuma amafaranga wakiguze yavuye hehe? Yari yampaye amafaranga 500. Nibwo rero nagiye ndakigura ahantu bacuruza iduka kwa Murokore. Nibwo natashye ngeze mu rugo nibwo nasanze umugabo ari kumwe n'abana bari kurya ku meza. Nibwo natambukaga njya hirya mu gikari. Mutuze. Natambukaga njya hirya mu gikari ndicara. Bari bamaze kurya rero nibwo bansanze aho nanicaye barambaza ngo uvuye hehe. Nibwo rero twahise ndwana n'umutware duhita turwana biba gutyo nayo icyo cyuma nibwo nari ngifite nahise nyimutera. Gusa bigeze kuri uyu musaza mugenzi Joseph we yahakanye ibyaha, avuga ko ubushinjacyaha bukwiye kugaragaza ibimenyetso bigaragaza ko yagize uruhare. Ngayo nguko rero ni bigaragaza ko turi mu minsi ya nyuma. Gusa uwagira ubwenge yaba maso ndetse uwaba maso yasenga kugira ngo turusheho kumenya igihe tugezemo. Ikindi turabwira abanyarwanda n'abanyarwandakazi kugira ngo mu muco wa kinyarwanda tugumye tugire urukundo rutarimo uburyarya, kuko umuntu ntabwo waba umukunda ngo utinyuke ufate isuka uyimukubite mu mutwe, utinyuke ufate isuka uyikubite umwana wawe wibyariye. Sinzi ngo ni irihe kosa uwo muntu yaba yakoze, sinzi ngo ni iki yaba yaguhemukiye ku ruhe rwego. Ubwo bugome, ubwo rwango, uwo mutima mubi, uwo mutima utakaje ubumuntu, dukwiye kurwanya icyo kibi tukakirukana muri twe kigahunga. Hari uwo twaganiriye mu kanya kashize ndi kumubaza ngo ikintu kiri gutera ibi ni igiki, ariko mbwira ngo hari nuko abantu batagisenga nk'uko basengaga. Ariko ndagira ngo mbabwire ko gusenga dukwiye gusenga atari uko n'insengero zifunguye gusa. Imana ibarinde kandi bashyigikire. Ni mwene Sobavuge Theogene, tuzahure mu yindi nkuru y'ubutaha.